Yoko Koribu yafashe umugabo witwa Uwihoreye Jean Bosco alias Ndimbati imyaka 51 akekwaho icyaha cyo gusambanya umwana. Ubu afungiye kuri sitasiyo ya Rwezamenyo, iperereza rirakomeje kugira ngo hakorwe dosiye ishyikirizwe ubushinjacyaha. Ubutumwa RIB itanga: RIB irihanangiriza abantu bose bafite imigambi y'ubugizi bwa nabi bwo gusambanya abana ko bitazabahira. Urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB rwemeje ko rwataye muri yombi Uwihoreye Jean Bosco, wamamaye muri sinema nyarwanda nka Ndimbati, aho rumukurikiranyeho icyaha cyo gusambanya umwana utarageza ubukure. Ni mu gihe mu gitondo cyo kuri uyu wa 10 ukwezi kwa gatatu umwaka 2022, umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Pitieri yahamirije ibitangazamakuru avuga ko Ndimbati afunze akekwaho icyaha cyo gusambanya umwana, ndetse ubu akaba afungiye kuri sitasiyo ya Rwezamenyo. Yagize ati: "Nibyo koko, RIB yafashe umugabo witwa Uwihoreye Jean Bosco uzwi nka Ndimbati w'imyaka 51, akaba akekwaho icyaha cyo gusambanya umwana, ubafungiye kuri sitasiyo ya Rwezamenyo. Iperereza riracyakomeje ngo hakorwe dosiye nyine ishyikirizwe ubushinjacyaha." Ni mu gihe rero uyu mugabo Ndimbati ashinjwa n'uyu mukobwa witwa Fridaus kumusambanya, yabanje kumusindisha akamutera inda, ndetse iyo nda bakaza cyangwa se uwo mukobwa akaza kubyara abana babiri b'impanga, mu gihe uyu mugabo Ndimbati yakomeje kumugora ndetse no kumubuza uburyo kumugora nyine kuba yamuha indezo y'aba bana babiri cyangwa ngo agire icyo yabamufashaho. Ni mu gihe rero Ndimbati nyine akurikiranwe n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB, aramutse ahamijwe n'icyaha cyo gufata ku ngufu ndetse no gusambanya umwana utarageza ubukure, yakurikizwa itegeko riri mu igazeti ya Leta, itegeko rihana ndetse rikanashyiraho ibyaha n'ibihano. Ni mu gihe rero uyu muvugizi wa RIB Dr. Murangira Pitieri yavuze yuko nyine uyu mugabo yamaze gutabwa muri yombi nta kabuza agiye gukurikiranwa, ndetse iperereza rikaba rigikomeje. Wibuke yuko uyu mukobwa yaje muri Kigali afite imyaka 17 y'amavuko, hanyuma ku isabukuru ye y'amavuko akaba ari uyu mugabo Ndimbati cyangwa se Jean Bosco yaje kumutereraho inda mu isabukuru ye y'amavuko. Yes, ni inkuru rero yakomeje kugenda icaracara hirya no hino, hanyuma rero akaba ari uko bimeze. Ese biraza kugenda bite? Iperereza riraza gufata iki? Ye nyine uyu mugabo Ndimbati we ntacyo arabivugaho kugeza na n'ubu. Yavuga yuko nyine ibyo ngibyo ibimenyetso byabyo bihari, ndetse akaba aka kanya ntacyo yatangaza gishyashya kidasanzwe. Reka dutegereze turebe uko biza kugenda rero, mu gihe uyu mugabo nyine ubushinjacyaha cyangwa se iperereza ryaba rikimukuru. Njye nitwa JC, kora subscribe, like, share ndetse na comment, ibintu bikomeze kuba neza cyane. Ngo niwe wisanye mu nzu yawe, ngo igihe byabaga ko atigeze atabaza cyangwa ngo yagaragaraga nk'umuntu mukuru. Umwana n'umwana, yemera atemera, ibyo ntibizakubuza guhanwa, kuko kwemera k'umwana nta gaciro bifite. Turasaba abantu bose kurwanya ibi byaha byo gusambanya umwana. Turasaba rero abahanzi gushyiramo uwabo musanzu wo kwamagana iki cyaha cyo gusambanya umwana. Umustari mwiza arangwa no kuba icyitegererezo cyiza muri rubanda, aharanira kwimika icyiza. Naho umustari wishora mu bikorwa byo gusambanya umwana ni icyago muri rubanda. Abastari rero muhaguruke, abo bose babanduriza amazina. Murakoze.